mwifurije kugira ibihe byiza nshuti bakunzi ba Talk Rwanda. Mwebwe mubana natwe mu biganiro byacu bya buri munsi bigaruka ku makuru agiye atandukanye ariko kuvuga muri societe, haba imyidagaduro, siporo ndetse n'utundi. Mu karere ka Karongi abataramenyekana bibye ibendera ry'igihugu ryari ku kagari. Ibendera ry'igihugu ryari ku biro by'akagari ka Buhoro mu murenge wa Gishyita mu karere ka Karongi mu ntara y'Iburengerazuba ryibwe. Umuzamu n'abanyerondo babiri batabwa muri yombi kuko bavuga ko ryibwe igihe bose bari basinziriye. Abo bagabo kari batatu bafungiye kuri sitasiyo y'urwego rw'ubugenzacyaha ya RIB ya Gishyita igihe iperereza rigikomeje, kandi ubuyobozi bufite icyizere ko bashobora gutanga amakuru y'ibura ry'ibendera ry'igihugu. Umwe mu banyerondo bakoze muri iryo joro rimwe n'abataye muri yombi yavuze ko abo babiri bari bashyizwe ku biro by'akagari ka Buhoro ngo bafatanye n'umuzamu uhasanzwe aharinda, ariko ngo bahageze barisinzirira. Uyu munyerondo akaba yagize ati bakangutse ahagana saa 8 z'igicuku barebye ibendera bararibura. Umuzamu yahise ahamagara umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Buhoro amubwira ko ibendera ry'igihugu ryibwe. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Buhoro yahise atanga amakuru ku murenge batangira gushakisha, ariko kugeza ubu ngo ibendera ntiraboneka ubwo twe turi gukora iyi nkuru. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gishyita Rwandans kwesonga avuga ko iryo bendera rishobora kuba ryibwe kubera uburangare bw'abo barinzi babuze gukora akazi kabo ahubwo bakisinzirira. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gishyita Rwandans kwesonga yagize ati turacyashakisha ku bufatanye n'abaturage ntituraribona. Kubagiye bakisinzira bo bose bakibagirwa akazi kabajyanye ni uburangare bukomeye cyane, niyo mpamvu bagomba kugira ibyo babazwa. Mu makuru atangwa kuri RIB birashoboka ko hari icyiza cyaza kumenyekana. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gishyita Rwandans kwesonga yakomeje asaba abanyerondo n'abazamu gukomeza inshingano zabo. Uwumva atazishoboye uwo munsi bitewe n'impamvu runaka zinyuranye akabivuga kare agasimbuzwa, aho gutuma abantu batekereza ko acunze umutekano kandi yisinziriye. Nshuti bakunzi ba Talk Rwanda, ayo ni amakuru wamenya, gusa iyi nkuru uko iri bwagende tuyimenya turakomeza tuyibakorere tubabwire nimba idarapo ry'igihugu ryabonetse cyangwa ritaraboneka. Kamubwire ngo ibihe byiza nibyo tukwifuriza, icyo ugomba kumenya ukazirikana nuko twifuriza kugira ibihe byiza. Nimba ari ubwa mbere ugeze kuri Talk Rwanda, kora subscribe ujye ubana natwe mu biganiro dukora umunsi ku munsi.